Kera habayeho umugabo witwaga Nyagiso akiri umwana. Nuko yari afite inshuti ze. Muri izo nshuti ze hari harimo Purense, Yanike, Ramiboyi n'abandi, n'uwitwa Jado. Noneho umunsi umwe Imana irababonekera bose bari kumwe, irababaza ngo: "Buri wese agiye kunsaba icyo ashaka ndakimuha, kandi munsabe mwivuye inyuma, ntimushidikanye." Nuko uwari usa nkaho ari we wari ubakuriye yari Nyagiso. Arangije arabanza aravuga ati: "Mana, njyewe ndagusaba ngo umpe izina, umpe hit ya danger, ku buryo Kigali yose ndayitwika, ari njyewe urazana ibintu bya comedy mu Rwanda, ku buryo nzaba n'umusitari urenze kera, nkazanashinga akabari." Nuko uwo Nyagiso avuyeho, Imana aramubwira ati: "Ibyo ndabiguhaye." Noneho ba bahungu bagendana b'inshuti ze, harimo Prince, Yanike, Ramiboyi, Jado n'abandi, Imana ibagezeho ihera ku wa mbere iramubaza ati: "Wowe ndaguha iki?" Nuko bose bavugira hamwe bati: "Twebwe twari duherekeje Nyagiso."